Kongiye kuwekaze bakunzi ba Free Zone. Ni nzanamaze horaho za buri munsi tubagezaho. Ibiganiro muzamubona guhera saa 5 z'amanywa. Ni ikiganiro guhera kwa mbere kujya ku cyumweru ni ibiganiro tubagezaho buri munsi. Utarakora subscribe gusa ukora subscribe. Ukajya ubona ikiganiro cyo kuri saa 5 z'amanywa. Ingingo yacu yo kuganira kuri iki gihe ni ingingo yitwa ubushomeri. Iki cyakurinda ubushomeri wakora iki kugira ngo ubone amafaranga? Icyo ni cyo ngingo yo kuganira. Kandi duhere ku ngingo yatuma wirinda ubushomeri. Buriya tumara igihe kinini mu bushomeri nk'urubyiruko. Ariko icyo twirengagiza ni kimwe. Iyo dutangiye kuvuga ngo imirimo yarabuze, urimo uriraga ubushomeri bw'igihe kirekire. Ikintu wakora ni kimwe. Fata umwanya. Aho utuye ujye muri karitsiye, uzenguruke muri iyo karitsiye, uganire n'abacuruzi, uganire n'abantu batandukanye. Byonyine uganira n'aho hantu, ugafata ikiganiro cy'amasaha nk'abiri ahantu hatandukanye, ujye unyura aho muri karitsiye aho utuye, havamo akazi. Hari ushobora kugira ngo ibyo mvuga ni burage, ntabwo ari burage, ibyo mvuga ni ukuri. Fata umwanya amasaha abiri ujya muri karitsiye uganire n'abantu batandukanye. Ushobora kugera ku mucuruzi, mvuge nk'urugero, ushobora kujya ku mucuruzi runaka ucuruza ibintu, ukamubaza ati aha hantu hakenerwa iki, inshuro nyinshi bakubaza iki udafite, kacyo kubwira. Kamubaza iki kintu hari inyungu zavamo? Ati ubu ngiye nkakirangura nkakizana muri karitsiye, abagifite ni bangahe? Kandi ugapima abantu bagifite uko bangana muri karitsiye. Kubaza ikintu muri karitsiye ishobora kuba ni uwa mbere cyangwa se ishobora kuba ari bake. Reka nkizane nkuranguze nkigushyiriraho. Ubundi buryo bushoboka ushobora kuvuga ati uyu mucuruzi aracuruza ariko ntafite transport, kandi njyewe ni urugero shite perimi cyangwa se mfite akagare kanjye. Ushobora kugenda ugafata ku kagare kawe ukamubwira ibyo akeneye ukabimurangurira, afataho ibihumbi bibiri cyangwa bitatu ukayashyira hariya, ukazenguruka ubwuka bubonye igitekerezo uririraho, bigatuma ubona n'abandi ku ruhande ushobora kuza ukagemurira ibyo waranguye, ukajya ugenda ukarangura ukabibazanira. Kandi ukoresheje iki? Ibishoro byawe. Ahubwo ati njyewe nkagenda mpereza amafaranga yo kurangurira, akaguha ayo mafaranga ukabasha kuyakoresha akaguteza imbere. Ejo nawe ugasanga ushinze bizinesi yawe, nawe washije kuguteza imbere mu buryo utatekerezaga. Ikindi cya kabiri rero nakubwira, ushobora gutera imbere aho hantu ukaganira n'abantu, ariko unaganira n'abantu ujye ugerageza uganire n'abantu bakuze kandi banakora, binongeye bakunakora. Kuko buriya abantu bakuze banakora hari amakuru menshi baba bakurusha. Ushobora kuganira nabo bakubwira ati ngiye nkora iki. Muri ibi bintu byose ntabwo umuntu mukuru iyo mwaganiye ntago aguhisha, hari igihe ataguhisha bitewe n'intumbero ufite, bitewe n'uko murimo muraganira n'umurongo urimo, ntabwo yakwima amakuru. Kuvuga ati wenda ngiye nkora aha n'aha n'aha n'aha, ntabwo ati se ntiwanandangira n'akazi, birashoboka ko ufite diporome. Kuvuga ati ntiwanandangira n'akazi ko kuba nakora amasuku muri ofisi ukoramo. Kuvuga ati ahubwo bitewe n'uko nta n'uwo twari tunafite, ubwo ukabonyemo ako kazi. Wenda ushobora kuba ubonye kaminuza cyangwa segonderi birashoboka, ntabwo aya kazi twakita ko gaciriritse. Kaka no gukora amasuku wenda ukaba wanahembwa makeya, wenda harimo agatike nayo kugutunga gusa aho ukorera. Iyo uhakoze aho hantu ukahakora iminsi runaka, ni uko ugenda umenyana n'abantu bakoramo aho, ni uko ugenda umenyana n'abantu baza kwaka serivisi aho hantu ukorera mu biro runaka, akazi runaka,
ne kugiye ufata umwanya wo kugenda mu kaganira abantu baje gusura kuri ibyo biro cyasa ahantu hako umuntu akora runaka ntazi zina akaganira bakora igitekerezo ahubwo ati se ko mbona ukora amasoko gushya nagutse mu kaganira ahubwo ati nubwo nkora isoko ariko nari mfite diplome imeze gutya ninzi ibi n'ibi umwana umuco kuganira ugenda wize tekinike cyangwa wize andi masomo ahubwo ati ariko rero hari ahantu umuntu aba afite akazi kandi nabuze umuntu waza kunkorera nizeye bigatuma nawe wakora akazi muri ubwo buryo kandi ikindi wenda nababwiye icy'ingenzi ibintu byose ni ukuba inyangamugayo akazi kose ukoze uri inyangamugayo guteza imbere kuko iyo ukora n'ubunyangamugayo udatwara utuntu hirya no hino ugakora ukereka uwo ukorera ko nta kibazo akugirira icyizere akaba yamushyira mu yindi myanya ushobora kuba rero umusegonderi akaba yanagwa n'umwanya w'umukaminuza kubera iki arakubonamo icyizere kandi icyizere ni gituma umuntu akomeza kwigira hejuru ejo akaba yakuremera igishoro cyangwa se nawe ukaba wakikuramo igishoro mu mirimo agiye gukora ko iyo urimo ufite uri inyangamugayo imirimo ntibura wari mu minsi yawe ushobora kuba urihuye n'ibyifuzo byawe ariko kugenda wigira imbere ushobora kubona imirimo irenze iyo bateganyaga akazi kakaboneka gutyo si byiza kwirirwa wicaye mu rugo ngo ndi umushomeri ubushomeri kugira ngo umushomeri ubigiramo uruhare no kugira ngo ubuvemo nabyo ubigiramo uruhare ni ibintu biharanirwa ntabwo wakwicara kereka wenda ufite wenda umuntu ukuri imbere uvuga ati mfite mwene wacu nshakira akazi mfite mwene wacu bizagenda gutya na gutya oya baho nkawe kuko ushaka kubaho gutekereza gutyo ufite ikibazo kuko na mwene wanyu ushobora kutakurangira akazi ushobora kutakabona byo mubwira ntabwo ari burage wenda abantu mushobora kubifata nka burage ariko uzazenguruka bakubantu bafite imirimo basa nk'abayibonye bibagoye babaze inzira banyuze hari amakuru menshi bazaguha arenze aya nguha cyangwa se n'aya nguha ntabwo azajya kure yayamba niba naguha wowe utarakora subscribe iki ni cyo gihe kugira ngo utazacikwa n'inkuru tubagezaho umunsi ku munsi bitari binagufasha no kubona n'inkuru zabanje ukabasha kuzibona twagiye tubagezaho akaba ari ubutumwa hakura imyaka yanyu nziza ibagezaho amakuru ku gihe yagufasha mu buzima bwa buri munsi wenda ikindi kintu nakubwira ku bijyanye n'abashomeri kuko buriya iyo ufashe umwanya wo kuguma ahantu hamwe ntuhindure miriye hari ikibazo ko ntabwo wava ku wa mbere ugere ku cyumweru gishize ikindi gitahe uba muri karitsiye rero birashoboka ko n'uba muri karitsiye ushobora kuhakora ibintu bigende neza ariko nibura iyo ufashe umwanya ukaba urimo ubona muri karitsiye ubwo buryo bwanjye fata umwanya utembere ahandi igihugu ni kinini utembere ahandi ibyanga mu gihugu ushake itike ujye hanze naho urebe uko ibintu bikorwa kuko uko ugiye utembera mu mpande zitandukanye z'igihugu ni nako ugenda uhakura ubumenyi ushobora gutuma wakora ikintu runaka bikagufasha kuba wagira umurimo ukora nawe ukiteza imbere yewe rero ukamuhaye imirimo abandi bayiguhaga cyangwa se nawe ukayiha abashomeri basaga nkawe mu gihe cyabanje icyo tugusabye rero nta kindi kimara kumva ibyo nkubwiye gerageza urebe ikindi kintu wakora turagushimiye niba wakoze subscribe ni byiza niba kuri iki kiganiro tujya tubasaba kujya ikiganiro nk'uko muba murimo murakira mujye mugerageza mu kirangiza nibwo kuko ntabwo tumenya ngo iki kiganiro cyasize ubutumwa ke
kuko buri ya nyikigaragara ko twa mwabo nyikigaragara cyashubira na comment mwashize ma tumetumenya ngo video mwayerebye muyigeza ha ese ko icyo mutayirangije habaje baye mikiye kibazo tukamiko tubikosora abakora dislike ubyirinde abakora like ni byiza umwanya dislike ushyiramo comment hariya iri negative ni positive nacyo bidutwara bituma ahubwo tumenya icyo twakosora hazaza turabashimiye bakonde ba frizone naho ubutaha.